Yesu ashimwe. Abefeso 3:20 ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Mwumvishe Imana yacu ngo ibasha gukora ibirenze, ibiruta cyane, ibiri hejuru cyane, far away ibyo dusaba. Dusaba utuntu duto ariko ikaduha byinshi cyane. Yesu ashimwe. Ngo iduha ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ibyo dutekereza mu mitwe yacu. Haleluya. Ntego ubwoba n'ibitekerezo binyura mu mitwe yacu. Haleluya. Utekereza ibyiza, iguha ibyiza biruta cyane ibyo byiza utekereza. Utekereza ibibi naho iguha